Ni nyuma y'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri aho basabye ko yaba bacuruzi abaguzi muri rusange bagomba kwishyura hifashishijwe ikoranabuhanga nka kimwe mu bwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Ni muri urwo rwego abakozi ba MTN basuye amaduka atandukanye mu mujyi wa Kigali kugira ngo barebe aho bigeze mu bijyanye n'ikoreshwa mu kwishyura cyangwa se mu kugura hifashishijwe ikoranabuhanga. Bamwe mu bacuruzi b'intashyikirwa bubahirije aya mabwiriza mu kuyashyira mu bikorwa ndetse banavuga ko byamaze kubabyarira umusaruro, bakaba bagenewe impano zitandukanye zirimo nk'amajenda, imitaka, imipira yo kwambara, amacupa y'amazi n'ibindi bitandukanye. Uwizeyera Ureni ni umwe mu bacuruzi bafite amaduka akorera i Nyamirambo, akaba ari umwe mu bashyikirijwe bino bihembo unakoresha uburyo bwa cashless mu kwakira abamugana. Aragaruka ku byiza yabonye mu gukoresha buno buryo bwa Momo Pay, akanagira inama abandi bacuruzi. Kampani ni Boutique Lorento muri Isanga, kugira ngo niyo yanditse kuri Momo Pay. Rero Mopeni yatubereye nziza cyane, abaturage ntibakitwara amafaranga mu mufuka baje guhaha, baraza ugura ikiro kimwe, ugura umufuka, ugura ikintu icyo ari cyose turamuha yishyura kuri Mopeni. Ubu nonaha muri kano kanya mureba ndayombereke ko nonaha ngaha yamubifate neza, bamaze kwishyura ibihumbi 22 by'umuceri batwaye ubu ngo ubungubu nonaha kuva mu gitondo kugeza isaha maze hariho 127,000 maze gucuruza kuri Momo Pay. Ndagira ngo mbimwereke neza 277,777. Ibi ni amafaranga tumaze gucuruza kuva nonaha kugeza mu gitondo, bigaragara ko Momo Pay tuyikoresha neza. Ari nayo mpamvu mubona natoranijwe i Nyamirambo munsi y'umusigiti wa Notre-Dame, nkaba natoranijwemo nk'umuntu ukoresha Momo Pay neza, nkaba nampembwe na MTN. Ibyo ni ibyishimo rero njye abari buze kuba mbona bose n'umuryango wanjye n'umudamu yari ari hangana uko asohotse gatoya, biranejeje cyane. Ari surufo bigiye kutuzanira amazi natwe tujye twishyura kuri Momo Pay, gusa hari yagiye yigeze kuba amazi akabazo gatoya batwishyura kuri Momo Pay cyangwa se amafaranga twakishyize kuza ku mabanki bakadukata. Icyo kibazo baragikosoye, nta kibazo tugifitanye na MTN, dukorana neza cyane. Ubu ngubu Momo Pay ikiza cyayo gikomeye cyane navuga, hari ukuntu umuntu yazaga kubeshya ngo yakwishyuye, ariko ubu ngubu ntawe ukibeshya ko yishyuye, kuko abakiraho ngaho ukohereza mesaje ukayibona kuri telefone nawe ugatwara icyo yaguze. Ntabwo ari kimwe n'uko twakiraga amafaranga mu ntoki. Ubu ngubu numva ikoranabuhanga ryo ryiza cyane, umuntu wese yakaryitabiriye akaba yakira amafaranga, yakwakira amafaranga kuri telefone cyangwa se akoresheje ikoranabuhanga. Gusa usibye n'icyorezo cya COVID-19 cyo kwirinda, ngira ngo bagombye kuva mu bujiji. Uwo ari wese akaba yakoresha telefone, akaba yakwakira amafaranga kuri telefone, ko nta kiguzi kirimo, kandi ni ibintu byiza bigaragaza ko umuntu yakira amafaranga ye, ko nta kindi kiguzi kiriho, kuyashyira kuri banki akaba yavana uko ashaka, kuyakwishyura abandi bacuruzi uko ashaka akoresheje Momo Pay. Numva ari byo byaba byiza cyane kurenza uko yaza yitwaje mu ntoki ndetse bikamurinda n'ubujura. Icyo mbona gikomeye cyane ni uko hano harimo ikoranabuhanga rimufasha, ifasha umuntu uwo ari we wese kuba atagendana amafaranga mu nzira ngo agere abajura baba bamwiba. So niyo waba telefone bayibye amafaranga yahita ajya kuri MTN bakaba bayahagarika. Urumva rero aribyo byadufasha twese abantu bose bitabiriye gukoresha Momo Pay. Musugi Jean Paul umukozi wa MTN Rwanda mu ishami rya Mobile Money avuga ko ibingibi ari igikorwa barimo cy'ubukangurambaga mu rwego rwo gukumira icyorezo cya COVID-19 no gushishikariza abantu kwitabira uburyo bw'ikoranabuhanga mu kugura cyangwa se mu guhererekanya amafaranga. Rero nk'uko musanzwe mubizi, MTN Mobile Money iri mu gikorwa cy'ubukangurambaga kigamije by'umwihariko gukomeza gukoresha ikoranabuhanga twirinda guhererekanya amafaranga. Ibyo tukabikora dukoresheje uburyo bwa Momo Pay. Mwabibonye abacuruzi hirya no hino, umuntu ashobora kuza hano akishyura akoresheje Mobile Money bimworoheye, hanyuma kandi nta kiguzi asabwa nk'umuguzi. Hanyuma ikindi ni uko n'umucuruzi nawe
nta kiguzi cyo ari cyo cyose asabwa muri bwa buryo kugira ngo ya mafaranga yakiriye ayabone ashobora kuyohereza kuri konti muri banke ikindi nuko ashobora kuyakoresha nawe yishyura abamugezaho ibicuruzwa mu buryo bworoshye ibyo byose bigahuriza hamwe na gahunda ya leta ndetse tunafatanyije twese nk'abanyarwanda igamije kugira ngo mu byukuri twinjire mu ikoranabuhanga tuyobore uburyo bujyanye na cashless nk'uko twese tubimenyereye ariko nanone by'umwihariko tunagamije kurwanya icyorezo cya COVID cyugarije isi ndetse n'u Rwanda by'umwihariko mu buryo bwo kwirinda guhererekanya amafaranga murabizi uretse no buryo bwo guhererekanya amafaranga yavuye mu ntoki z'abantu batandukanye ari nabyo byatugeza muri mu buryo bwo kwandura COVID hariho rero nanone n'ubundi buryo n'izindi mbogamizi zijyanye no gutwara amafaranga mu ntoki ari ukwirinda abajura ari ukwirinda ko aya mafaranga yangirika bikanongera ikiguzi muri rusange mu rwego rw'igihugu rwo gukora ayandi mafaranga ariko nanone bikanihutisha na serivisi murabizi yuko ikoranabuhanga icyo rigamije cyane ni ukwihutisha serivisi ariko noneho tukabi nononsorera neza muri mobile money dukangurira buri muntu wese buri munyarwanda buri muturarwanda ko agomba gukoresha mobile money biroroshye igihe cyose ugiye kugira ibikorwa ibicuruzwa ugura ukanda akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri akanyenyeri umunani akanyenyeri rimwe ugashyiraho kode w'amafaranga ugashyiramo umubare w'ibanga ukishyura mu buryo bwihuse hanyuma twese tugafatanyiriza hamwe kwinjira mu ikoranabuhanga riturinda icyorezo cya COVID ndetse rinadufasha gutera imbere mu buryo bwihuse ni igikorwa MTN ivuga ko izakomeza gukora mu bice bitandukanye yaba mu mujyi wa Kigali ndetse no mu ntara BTN TV mu gikorwa cyo gupromotinga cashless mu bice bitandukanye ku bufatanye na MTN Ngendindahiro Valence Papi